Nanjye nitwa Alphonse Twahirwa, ndi umunyamakuru wa Radio Flash FM na Televiziyo Flash. Ariko ikintu cyantunguye, iyo umuntu ageze muri studio ya radio bwa mbere, uba wumva hari n'uvuga ushobora no kuri bushye. Narabanje ndakubita ngo kwa kuntu abantu bajya nko mu bukwe bagafata mikoro imeze gutya, nabanje ndayikubita kugira ngo numve ko wenda yibiriho. Abantu twakuranaga icyo gihe basiniya baransika cyane, ariko ntabwo nacitse intege. Hanyuma numvaga mfite amatsiko yo kumva uko abantu bazakira n'ijwi ryanjye. Nari nzi ko ndi umuntu wa mbere mu iki gihugu cyangwa se ku isi uvuga nabi ku buryo najya kuri mikoro abantu bagahita bazimya radiyo, ariko ntabwo ariko byagenze. Abantu bakunze ibyo, nibwira ko abantu bakunze ibyo mvuga kurenza wenda uko mvuga. Nabyirutse mbikunda, numvaga amaradiyo. Uretse ko icyo gihe hatari n'amaradiyo menshi cyane, habagaho radiyo imwe, Radiyo Rwanda. Hanyuma nkumva abanyamakuru uburyo bavuga amakuru, bapresenta amakuru, bakora ibiganiro, hanyuma numva ndabikunze. Hanyuma ntekereza ko nta bundi buryo nagomba kubikora uretse kujya kubyiga, uretse ko na mbere yose nakundaga gusoma utunyamakuru tw'abana, ubwo ndavuga zahobe. Ariko nagiye nkura, nasomaga ibitangazamakuru byari biriho icyo gihe, kuko na wenda ubwo nyuze gato cyane, naho nize mu bigo bifavorize ibijyanye no gusoma. Nasomaga ibitangazamakuru za Jeune Afrique. Bo, numvaga nifitemo ibintu byinshi. Numvaga nifuza kuba naba umuganga cyangwa se nka umusirikari, ariko mu gihe numvaga ko ndamutse mbaye umusirikari byaba byiza mbatijwe nk'ibintu by'ibirokoro kwa hangaha, ugasanga ari nk'ibintu bitukura hangaha. Numvaga ko mbaye nk'umusirikari niwe naba nka general cyangwa ikindi kintu, ariko hejuru aho ngaho ntawe umunyamakuru. Numvaga naba umuganga, numvaga nkunze kuba muganga, kuko numvaga najya mu rwego rutuma nita ku bantu cyangwa se rutuma menya ibibazo by'abantu, kandi nkagerageza kuba nashaka inzira yose byakemuka. Nawe utarakanda subscribe, kanda ako kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda. The Zoom TV 24. Iyi niyo channel ya mbere ya YouTube mu kugeza amakuru adasanzwe y'imyidagaduro, amakuru ya politike, amakuru y'ubuzima, inkuru z'urukundo ndetse n'amabanga y'abakuze. Urwenya na byenda gusetsa. Nawe utarakanda subscribe, kanda ako kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.